inshuti bakunzi ba isita cyo yinda mumeze muti nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu reka amakuru tuyahere mu gihugu cya kongo kubw'umutekano wawe ari mukeya ni mu gihe perezida giseke dicilombo akomeje kugenda akorana n'imitwe y'iterabwoba ndetse izingiza ngiza akaba ari inyeshyamba zimwe zirenze ubugome ndengakamere izi nyeshyamba reka tubashe kuzibabwira ni za nyatura wazirendo ndetse nazare ditabara izingizi ni inyeshyamba ziri kugenda zica abaturanyi ndetse zikica cyane cyane abasanzwe bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ngo sibo baturutse ndetse sinikavukire y'igihugu cya kongo ahubwo ko bagomba gusubira kavukire y'iwabo y'u rwanda ni mu gihe bingibi kugenda bisakara hijya no hino ndetse bikavuga ko byanze bikunze perezida gisekedi ubu bugome ari gukora ko ari indengakamere ndetse akaba ari nawe uri gutanga itegeko mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi abakunzi ba Mr joind tv twababwiye ko tuzari tubagezao amakuru gatanu kuri gatanu abasha gukora sabone cyangwa se like, share comment komity utibagye gukanda kuri kakazogera kugira ngo tubashe na gatanu kwa tano. ni wa mwana wanyu umusamariyani utarasamanukia inrelag reka dukomereza amakuru mu ntara y'uburasirazuba bwa kongo aho ibintu bikomeje kugenda bivugwa ko bijyanze bikunze M23 ko iri mu kazi gakomeye cyane ndetse ikagenda igaragaza n'amafoto ndetse ubu ikaba ikabiri kwerekana ibyihebe byinshi cyane biri kugenda bipfa biturutse mu gisirikare cya ndetse ndetse ibona ni n'imitwe yitwaje intwaro nka wazi red tabara aba nga kwaba bari kugwanwa kwa, ba, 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 na M23 ndetse ikaba iri kugenda ibashyira ku ikosora ni mu gihe rero ibintu bikomeje kugenda ni mu gihe ibi ngibi bikomeje kugenda bikwirakwira amahanga yose ndetse aho abaturage bamwe na bamwe bari kuvuga ko byanze bikunze bigomba kuzafatirwa ingamba zimwe zirenze ukwemerera nti amakuru tugende twiyibagiza ibindi biri kugenda biba hirya no hino aho abaturage bamwe na bamwe bari kuvuga ko biganza bikunze ngo uyu mutwe wa emuventi turuwa uri gukora amateka meza cyane ndetse atigeze anabaho ni mu gihe rero aba ba nyakubahwa ba emuventi turuwa bari kugenda batabara abaturage ndetse bakanatabara n'abari gushaka kubavutsa ubuzima bwabo cyane cyane nk'igisirikare cya faridese kiri kugenda kirinde mu kabitewe n'ubugome budasanzwe ndetse n'abaturage bakaba babarangije kubaterera icyizere ko bafite ubugome ndengakamere reka tubashe kwerekeza mu karere k'ibiyaga bigari ndetse ahangaha akaba ari burasirazuba bwa kongo ndetse perezida gisekeda akaba yatanze itegeko ryo kuvuga ko byanze bikunze buri muturage wese usanzwe uvuga ururimi rw'ikinyarwanda koaugomba kwicwa bimwe birenze ukwemera ndetse ubu ngubu akaba yanahita anahambwa bibi yaje kubitangaza ubwo yari ari mu biro bye ndetse akavuga amagambo akakaye ndetse akavuga ko akavugako mvt ngo yaba yaramuhemukiye ikaza gutanga amakuru atari meza ndetse aho kugeza izisa na nubu barimo umumiguani wirenze ukwemera ndetse emuventi turi wa nayo ikaba yareguye intwaro ubu ngubu ikaba iri guhangana n'igisirikare cya faride ku rundi ruhari cyangwa se mu zindi nzira ni uruhe ruhari wabasha gushyigikira ari faride cyangwa se na emuventi turi wa nawe uri umuntu ukuze ushaka wavuga ati nahitamo hano cyangwa se sinahitamo hano kindi tuba tubabajije uko tuba dushaka kugira ngo turebe imbaraga za buri hantu hose ese hano hantu haramutse hagiye hatengamuka ndetse aho ubungubu ukuririza isaha ibintu bikomeje kugenda bihindura isura ni mu gihe ibi bigo bimwe na bimwe bitangiye kujya bivugana ndetse bikanavuga ko byanze bikunze iki kigo gitangiye kugira amakosorwa ndetse n'amagenzura ndetse ubu ubungubu ibintu bikaba bigeze aho bikomeye ndetse bakaba bamwe na bamwe batangiye kujya bayamanika bitewe n'inzira bari kugenda bacamo zo hirya no hino ni mu gihe rero kondisiyo zikomeje kugenda ziba muri aba bantu ndetse bakavuga ko byanze bikunze ngo buri muturage wese uri gufatwa ndetse akanicwa ndetse ubungubu kuri izi saha biri ku ba ari ikibazo gikomeye cyane kuri izi sakuru uyu mutwe wa M23 ni mu ibindi bibikomeje ibingibi bikomeje kugenda biba gwaserera arukomeye cyane ndetse bikavugwa ko ubu ngubu hagiye gufatwa ingamba zikomeye cyane perezida gisekedi nawe mu byaje gushimisha abantu nuko nawe yabashije kuba yagira icyo atuganiriza ariko ibingibi byose bikaba bitangiye kugenda bigira iherezo ryabyo bakunzi ba Mr joyinda navuze ko amakuru yose yizewe azajya aca kuri misitar joyinda ndetse mukajia, mubasha kuyabona mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi kuri izi saha mu byo twabashije kujya tuvuga ndetse tukabasha no kubaka n'uruga ndetse ubu ngubu ubungubkuriza isaha ndetse bikaba bitangiye kugenda bifatirwa ingamba zikomeye cyane aho abaturage bamwe nabamwe bari kugenda bavuga ko byanze bikunze ng burangare buri kugenda buba muri ikigihugu cya kongo bazabyicuza nyuma ndetse imugih abaturage bakomeje kugenda bahura n'ibibazo bikomeye cyane sinzara sagahinda simibirogo ibi byose biri kugenda bihura ku baturage cyane cyane nk'abanyamurenge bari guhirwa ubutware ndetse bakashaka no kwicwa ndetse bakabica bufiriti rero ftuhrerob buri kugenda bitangazwa amahanga yose ndetse akaba yarabashije kubimenya ariko nayo akabasha kwituriza ntagire icyo abivugaho muri ibi byose byagiye bitangazwa hirya no hino ndetse bizakuburirwa igisubizo ari nayo mpamvu perezida Gisekedi akomeje kugenda akora amateka akomeye cyane ndetse akanabasha no guhabwa akasupo ndetse n'ibigire icyo bitanga emmanuel Makoro mu byo yaje gutanga zavuze ko byanze bikunze iki gisirikare cya faridese ndetse gikomeje kugenda gikora iyicarubozo ndetse n'urugomo rumwe rurenze ukwemera ndetse aho ibintu bitagiye bigenda neza perezida gisekedi akavuga ko byanze bikunze ngo nabo baba babifitemo uruga uruhari rukomeye cyane cyangwa se n'imigambi itari myiza ni mu gihe abaturage bamwe muri bo bagiye baganiriza ibinyamakuru bimwe na bimwe bitandukanye bakaza kubibwira ko perezida gisekedi yaba yarabarangaranye ndetse n'inshingano zose yaba yarabashije kuba yavuga ndetse no kwiyemeza atigeze aziyemeza ndetse atigeze anazubahirije ahubwo yazirangaranye ndetse bikaza kuba byarababaje benshi cyane mu bakunzi ba misita joyinda rero nakubwiza ukuri we wo utarakora sabone cyangwa se sabusikorayiburu rayike sheya komenti ikingiki nicyo gihe ugomba kubikora kugira ngo tubashe kugenda na sanu kwa sanu ndetse ni wa mwana wanyu musamariyane utarasa amanwyeyiwe utarasa amanwicyaha yinarira n'imbombeye sinzi uburyo nabivuga gura icyo usabwa nugukana no kuri ka kazu kugira ngo buri kiganiro cyose twa twakorodinge kijya kibageraho ahasiga ubundi tugendane uburyo mu byumva ni mu gihe ibintu bigiye kugenda bitangazwa hirya no hino ndetse aho abanyamakuru bamwe na bamwe bari kugenda bavuga ko noneho kuri izi saha bikomeje kugenda bihindura aba agaturuva gakomeye cyane ngewe rero nababwiye ko nta handi uzavana amakuru meza cyane yizewe ko nta handi uzigera uvana ubumenyi bukomeye cyane atari kuri joy inda Mr misita joyinda TV ndetse ahasigaye ubundi mukabasha kumenyera amakuru yanyu mwibereye mu rugo ahasigaye ubundi tukabasha gukurikira amakuru yacu ndetse yaba anakuryoheye ukaba wanayahana mugenzi wawe ndetse ubundi tukagenda na cyangwa cyane heheyeyi aya makuru arashyushye dore ko akaryoshye kuko adahora mu itama reka tubashe kuba amakuru yacu twayasuriza hano igisigaye ni uko mwishyushyu